zaje ndabashimiye nkuko mubizi turi umuryango turi abantu benshi hari abari muri Amerika muri Europe na visionnaire mukuru utabonetse ariko twavuganye none gamusigare kabisa nk'abagabo kumeze mukundi torero zora mutsabera bose kandi ga sokomeza kubasabira cyane Azafu w'Ibugande gani ushinzwe ga branche yacu bamuha izindi nshingano cyane agenda ashaka ubuzima gatozi ayo wase buriyo uvugiye kagushingwa ubu ngubu ga Adelfo yundi ni Benuriyo Benwa ni ushinzwe Adelfo yaho yarusha zagenda buhoro namba rusha nawe tumushizemo nazikama hajya nande wundi nazikama na mukuru niho ari nabukuru nawe turaje tubonane none rero umuryango rero jewe ntabwo nari nshinzwe bijanye n'amajambo nkaya yarafite abayajejwe nk'umuyobozi ni ikiganiro n'itangazamakuru Ndanda Lewis TV na Bruno turabasezeye kabisa bakunzi banyu ahasigaye uzasigara amahoro kindi mu nshingano mbasigiye muzore uriya mugabo witwa Budederi Santos urubanza rwe muzorumenye muzohagarane nawe hanyuma mukomeze abagabo muca imanza uyu Bruno niwe ziraje n'umugabo ari mu bagabo none se muza abase baza amafu n'amafuko y'umuryango cyangwa niyo muzahoga tuvuga se ukuntu Fred rero watumye kwa telefone yavutse si ngombwa ariko kubera umwanya ciao amahoro ya
reka tubaze representa wa Adelphoy i Bugande, gira icyo uvuga ku muvandimwe Vicky udusize ugiye muri Amerika. Vicky ni umugabo mwiza cyane, ibintu bitatu cyangwa bine navuga kuri Vicky. Vicky ni umuntu ukunda amateraniro. Icya kabiri, Vicky ni umuntu ukunda kurema inshuti. Icya gatatu, Vicky agwa neza mu bantu bose. Rero tuzamukumbura cyane, n'ubundi tuzaba dukomeza tuvugane nawe, ahagiye ntabwo ari kure. Murakoze. Murakoze cyane Azafu, reka duhindukirire umuvandimwe hano. Gasita bite? Umeze neza? Vicky ni umwishwa wawe, ni umunyamuryango wa Adelphoy, nawe uri umumambure fondateri wa Adelphoy, kuba agusize bite urabyumva gute? Vicky ni umwana mu buryo bwose bw'umubiri, namubyaje ubutumwa ndanamutumye, niko Pawulo yandikiraga Timoteyo, tugende umbwirire itorero rya hanyanaka na hanyanaka, none mutumye ayo wirakiriye, ngaho Benoit na Bazikama tubahaye intumwa, ntimuyiryamishe, ariko mu by'ukuri adusigiye irungu. Uzamwibukira kuki? Vicky ni byinshi byo kumwibukiraho, njyewe ni inshuti yanjye by'umwihariko, tugiye no hanze ya famiye ni inshuti yanjye, njyewe nzamwibukira kuri mama wanjye yakiniraga kuri mukecuru, nta nyirakuru nyine yamwisanzuragaho pe, mbese na mama yari ari hafi kuza kumuherekeza nuko amasaha yamusize, ariko mu by'ukuri ni byiza kuba agiye, tuzamukumbura yego, ariko no kuba agiye hariya naho yari akenewe, niho hari umuryango, niho hari famiye ye, mu by'ukuri turabyishimiye kandi ni iby'agaciro kuba ayo yakiriye umuntu nk'uyu, umuntu w'abantu, umuntu w'itorero, umuntu w'igihugu, agiye hariya mbese muri byinshi, kandi tuzi ko atagiye kubayo bihoraho, azagaruka ajye kubaka n'ahari iwacu. Asante. Arakoze cyane rero. Hano hariho amacano menshi, Kivu Media, harimo Gusenga, harimo Nganga, harimo Bruno TV, zose natekereza ko ziri bucisheho iki kiganiro. Bikeya nanjye navuga kuri Vicky umuvandimwe ugiye, ni umugabo tumaranye imyaka igera muri 5, twakoranye imirimo myinshi cyane mu ivugabutumwa no mu buryo bw'imibanire, mu buryo bwa social. Vicky ni umugabo mwiza, ni umugabo w'isuku mu mutwe n'inyuma, ni umugabo uzi kwambara, uri civilize, uzi kubana n'abantu, ni umugabo ukunda itorero, ni umugabo ukunda ijambo ry'Imana. Vicky akunda kubwiriza. Rero ayo kuba yakiriye umuntu nka Vicky, bakiriye amaboko, bakiriye umuvugabutumwa, bakiriye umugabo w'ijambo, umugabo w'abantu, umugabo uzaca imanza. Rero turabashimiye cyane kandi turamwifuriza ishya n'ihirwa mu gihugu cya Amerika, azadusuhurize umudamu we. Ciao, turasuza abantu bose muri Iowa no muri Amerika, baserwa n'abantu bagize umuryango wa Adelphoy. Reka duhere i Burayi, hariho Fideli muri Norvege, Sweden Ngoga, hariho muri Sweden hariho Ngoga, hariho na Kega muri Sweden. Uburayi burarangiye. Tujabuke muri Amerika turahera hano muri Arizona, hariho babiri, hariho Sergo Patrick, hariho na Rukema Jacques. Sergo Patrick na Rukema Jacques, mwitegure muzosure Vicky, mumwakire, hanyuma azoza akemure imanza twamutura. Bashinge na headquarter muri Amerika ya Adelphoy. Headquarter igomba kuja aho bita Dayton. Bari dutanze recommandation ku nyamuryango ba Adelphoy bari muri Amerika, turaza kubasubiramo neza, ariko reka duhere mu Rwanda. Mu Rwanda harimo abanyamuryango ba Adelphoy basigaye, ubwo ngubwo ni bangahe? Ubu nyine abari pereza bahari, bari no mu kazi mu mirimo isanzwe, ni batandatu. Turi kumwe na representa mukuru Minyati Birori, turi kumwe nawe hano, abari i Kigali mu Rwanda, ndetse n'abari hirya no hino hano mu ntara z'u Rwanda hose barahari, abandi turi hano i Kigali. Ngaho reka duhere ku mugabane w'Uburayi, utubwire abanyamuryango ba Adelphoy bahari. Ibihugu bihagarariwe i Burayi ni bibiri, ni Sweden ihagarariwe na Ngoga, Nasiri turamusuhuza, nawe turabizi ko ariho adukurikira, hariyo na Kega,
ndetse na famiye yiwe yose, ababyeyi be bari kumwe. nibo bashumze itorero hariya rya Suède Adelphoe. Turazamuka haruguru hariyo evangeliste wacu wa mbere Muhasha Fidel, ari muri Norvège. Oslo. Turamusuza cyane, yafashe umukingo ukomeye mu itorero rya Norvège. Turabizi imirimo yashinzwe yasengewe, Imana imukomeze kandi natwe turakomeza ntabwo yatengusha umuryango. Ngaho jabuka tuzamutse Amerika mu gisata cyo hagati, aho icyicaro kigomba kuba kiri. Viki twamuhaye inzandiko n'amadaraka yose na kasha arayifite, arayishyikiriza umugabo bita Rukema Jacques. Icyicaro kigomba kuba Ohio Dayton. Itorero ni muri Nazarene, niho icyicaro kiri. Ngaho tubwire abantu bagiye bahagarariye umuryango wa Adelphoe mu mastate atandukanye, uvuga amazina yabo. Mbere igisata cya Arizona, aha mu gace k'ubutayu, hariyo Serugo Patrick n'umuryango we, turabasuhuje, na Kelani na mushiki we. Uramanuka hepfo usangeyo na Rukema Jacques, abo nibo bari muri Arizona. Hanyuma ducurike Dayton Ohio, aho icyicaro kigomba kuba kiri, hariyo Mugisha na famiye yiwe. Abo ngabo nabo niho Viki ndetse agomba gusura mbere. Agomba kugera kuri Mugisha byihuse, ko Mugisha yakomeje kuba umwizerwa. Yabaye nka Alexander Umucuzi. Yabaye umwizerwa kabisa. Sawa. Aho Viki agiye heye mu estate? Agiye Iowa, ariko nta munyamuryango wa Adelphoe yasanze. Bariyo gusa impapuro zabo zikirimo zigwaho. Hariyo Benoit, uramuzi, umuririmbyi mwiza, umugabo w'umwizerwa. Hakabayo umucuranzi wacu Zikama Trésor. Abo bose ni abantu bagomba kwakira Viki. Jewe ngeze hano turi kuvugana nabo, bambwira ko bamwiteguye ku rwego ruri hejuru. Murakoze cyane Kabyara. Viki rero tumwifurize ishya n'ihirwe n'urugendo ruhire muri Amerika. Tuzagukumbura cyane, umugabo w'Imana cyane. Rero turabashimiye, Imana ibaho umugisha. Asante sana.